Nacyo nayo kurisha simukagizanya kazi nzanira nagira yatemberera aze kuzibasigira oya ntazi dusigira ntago tubizi ntago kandi n'amazita aho ngaho kubande se ariko noneho ni gute watira telefone ugahita ujya kuyigurisha oya nayo hari makantu nange ibyo simbi aho hari makantu ahubwo nuko mutaba mushaka gusobanura ibintu uko biri nese ubu nkusobanure nese ntiyaninjiye no mu nzu kubase wenda tuvuga ati habaye ibi nibi afata telefone wenda arayirukankana arayikusanira abiwacu se iwacu hari amacumbi koko ibyo yenda arahari nabibwirwa n'iki se ko mbona ariho yahinduye iwabo nabibwirwa n'iki nge sinamenya wenda hari igihe mubona agiye mukumva kaje iwacu ibi ni gayari ndi kubona cyangwa ndimo nderekwa ya ntabwo uri kwerekwa niko numiwe abaye iki ariko nashira isoni ejo bundi wagiye wiruka nk'umujura ndaseseye nyoko bukwe none uragarutse kumuhagarara imbere tena nange nibyo yandi bavuze none nabo ntagiye kongera kwiruka nta mucu kibaho rake nirukanyishwa n'iki nirukanyishwa n'iki ndumiwe none koya mukiruka se gayo yese wabonye ntari gukura telefone mu mufuka ngiye kwitaba telefone itagaragara si baho ubu turi mu mitwese ku buryo tutari kuyibona nese ubu ngubu warita telefone mu mufuka wabimenya uba warita byo guhamagaye ukanze kiryaje ukabanza ugasezera abantu none se wigeze umwitaba ngo tubibone se wibagiye ko nari kumwe na nyoko bukwera abana b'iki gihe nta muco bagira rake ariko ibyo ndumva nta nta birenze bihari kuri wowe nta birenze mva ma nta n'ibirenze kuri wowe ya mico yabo nese ubundi uragenzwa n'iki nyine nari njenje kureba soso hari agatelefone na mutije ashaka guhamagara uyu muhungu nawe uko ateye asigaye agerana narambwira ngo niyicare ngo we ntabwo nicara do agahagarara gihe byaranacanze ibyo ari guhamagara nyine akayanga wenda wewe watekereza ukundi ariko nta kintu mbare nese guhagarara hari umuti babikurangiyemo nje kureba ibyo nje kureba mugero ntabibonye nkumva kugenda sibyo mpagarara mu rugo rwanjye ngo uje ngo kureba nde ndakubwiye ngo nje kureba soso yaje mu rugo arakomanga agikomanga nza gukingura arambwa ngo nimutize telefone n'ibiri ha amayinite hari umuntu agiye guhamagara hayi mwasubira namuze nabi telefone yarahita yagendera ko yego sikara agateki no kumukara nabonye cyangwa siyo imwe n'amazi biri inyuma n'ibitari bira bisagenda kumukara kagateki no yego komana yanjye umuntu wari ukunyaka bibiri se ubu ngubu aracyagafite kagake kagateki no kumukara ese ko yantiye amayinite nyafite akamwa ni karakamisa yari afite yambwira ngo nanjye mugurire ari kuyiteza yabuze umukiriya ahari yagiye no gukora nagiye no gukoraho ngo ndebe akari ko arakambwira ngo ntukoreho ni agatekino rero k'umukara ahari umuhaye na 500 yayemera ubundi se ari kuyigurisha mufitanye iyihe bifu ku buryo buriya mukoresheje akazi wamuhemba nta kibazo mfitanye nawe burabona agasampapuro watubwiye umutuma yongera asigara mwari mwavuganye amafaranga ko nari nyafite haramwe ngo n'umuntu agiye guhamagara ngenda nongera nisura muri salon nzabyishinge rake babiziranyeho bibituza n'amavuga wese ubundi uje kubibwira nyuma ngagufashe nge nta kintu nabirenzeho umva nta nicyo nabikoraho wowe na sosi ibyanyu murabizi mujye munabyirangiriza dore uko ngerageza ntukajye wivanga mu bintu si byo wowe niba wakambwiye ibyo ashaka wose naguhakaniye umva wa mwana naguhakaniye ngera sheri sinajya mu byawe na soso aho muhura naho mwirirwana simbirimo shwi ahubwo bakwishyuye rogi uramurya ugende umutegereze cyangwa uzagurira no mu nzi banyishyuye rogi uramurya nawe yishyuye agatelefone hari iwanyu ubona ibihakorerwa bitarenze ejo ko washize agahinda se ukagenda ukazenguruka inzu yose wabonye nta myenda ya mutoni nabonye mbese niba warabonye imyenda ya mutoni ariko ubundi umwana wanjye wamushyize hegaye wasanzemo umwana wanjye wamushyize hehe mutoni wamushyize namushyize hehe se ku buryo imyenda ye iva bwa mbere havuye iki igitenge
ejo mu mwanya havuye iki agashati kumuhondo kumuhondo nakandi gashati kakira gitenge uyu yarakanyaza uhanyuma wanshirehe umwana ubundi nese umwana ngewe ni nge namujyanye mucumba ngo iki imyenda yageza mucumba cyaye gute nese ubu ngo buraka ikaza kajya hari yasize imyenda yavuga yo kari ngewe yagiye gusenga yitwaye mwishakoshi nasoni yayihambire ngende bayizinga aragenda ajya gusenga guhera icyo gihe sindongera kumubona imyenda iri kuva iwanyu ahubwo ntashinge kugutanga kuri rimwe oya nta kibazo umwana wanjye nta kibazo nuko nge nta kibazo sibyo kebwe imyanzuro twafashe twayifashe kandi ibyo turi gukore turabikora oya nta kibazo ubwirwa umubwire n'utubwiye asosorere genda umutegereze uhagarare muri yanzira ituruka iwanyu umutegereze umubone I'm going to go to the house. Kubana n'abantu amahoro ko ntacyo bimaze. Ubuse mwibuse ko twabane ubu ngubugaye. Nyine kubana n'abantu amahoro ntacyo bimaze. Kuri wawe ariko kuri nge kirahari. Eh. Reba imbere wahereye wowe na soso muri mu mipango yanyu. None ubonye bigeze kuri finali mutangiye gusubiranamo muryana nk'imperi mutangiye kuza kudushango tubagira inama. Kandi kare kose mutaradushatse. Ese kuki mu bibazo aribwo mwibuka ko mama hari? Ariko rero na mipango yanyu. Ubira mu kecuru ntagari wona I'm going to go to the house. Zazi kuzanira erega wasanga ari niwe awe nari nakagambane bakoze ngaza yitugurisha aho kugira uyabone oya byabo babiziranyeho ntago aba nabanyamitwe ngewe kujyayo ntawe wateguje wagiye ukajya kureba de bikise naza zasanga ibindi kirahari ntago njye ari wowe umbwirije tsanzwe nze se ubizi wowe yumve iki umvaga ye ibyanyu we na soso umva mujye mubyirangiriza njyewe ntihazagira wongera kubizanamo cyangwa mubizanamo muri rake reka ahubwo nanigendere ma igire mu nzu wenda uruhuke dore baba bagutesheje umutwe ahako se ubundi yagufashe ku ngufu kugira kwake iyo telefoni wayimuhaye soso nta telefone yiwe agira sinaherutse ejo mundagwa agura agatelefoni nonese ko nyine nabyo nakubwiye ko yaje agakomanga nkakingura nyine mbese yagiye guhamagara arasohoka we nyine urabona yakomanze ku gipangu ndangije ndaza nza gukingura nk'ibisanzwe nkigera mu muryango nyine urabona ko igipangu n'umuryango bisa n'ibifata ndabyumva wivunika ko mbwira ko wayimuhaye ndangije yakimbona ati nkibaza niti ndiri gukomanga nkiza telefone mpamagara umuntu niba ufite amayinite nawe urumva ufite amayinite nese wakwima umuntu amayinite kandi uyafite ubundi se ntiyakubwira ari ndagiye guhamagara ntawe yambwiye uburyo azaci ibikuba n'ibiki byose ntawe yambwiye ngo agiye guhamagara mpita nongera nisubira muri salo mvuga nti narangiza kuhamagara wowe ahamagara arambwira mfate telefone hanyuma si bwo kugira ayigwatire gutya ahita agenda wowe niki wamwimye cyatumye ajyana telefone none se kuyigwatira ibyo ndabizi none se niba se kandi no kuyigurisha urumva ubwo ngubwo agiye kuyigurisha nta mpamvu kandi azi neza ko itari iye
kese niba kare gateki no kumukana kubwiye atari ko wenda afite indi atari ko wamuhaye none se ubu ngubu kagubaze gutija cyawo ntije amayinite sibyo kandi mfite umuntu nshaka kuvugana nawe nese ubu namuhamagara turi kumwe ntiwanagenda se cyase wamamagara turi kumwe ntiwanagenda ukajya na hano inyuma ukabanza ukamuvugisha ukongera ukagaruka nyine ndabyumva nta n'umuntu udatira amayinite cyangwa telefone ariko noneho ni gute watira telefone ugahita ujya kuyigurisha oya nayo harimo akantu nange ibyo simbi aho harimo akantu ahubwo nuko mutaba mushaka gusobanura ibintu uko biri nese ubu nkusobanure nese ntiyaninjiye no mu nzu kuva se wenda tuvuga ati habaye ibi n'ibi afata telefone wenda arayirukankana